Reka nkuhe ikaze cyane. Tugiye kugaruka ku izina Justin cyangwa se Justine. Reka nkusuhuze wowe witwa Justin cyangwa se Justine aho uri hose. Justin ni izina rifite inkomoko mu rurimi rw'Ikilatini, risobanura ushyira mu gaciro. Justin ni umuntu ukunda akazi, ntabwo ajya yicara ubusa, ariko kandi usanga yirata ibyo agezeho. Justin ni umunyabuntu, ntacyo wamuburana agifite. Justin nubwo akunda gutegeka, ariko ntabwo akunda guhangana. Iyo abonye ibintu bijemo induru, aricecekera cyangwa akigendera. Justin yigirira icyizere kandi akabyaza umusaruro uburyo bwose yabonye, kandi ntiyirengagiza abantu na gato. Justin ni umuntu udakunze kuba indyarya, akubwira uko abyumva, ikiba kikaba. Niba akwanze cyangwa agukunze, arabikugaragariza. Justin aba we, niyo mpamvu adakunda kwihindura cyangwa ngo yigaragaze uko atari. Justin akunda abantu kandi akabitaho. Justin kandi arumva cyane. Yari Justin cyangwa se Justine nk'uko twabigarutseho uyu munsi. Nawe niba ushaka ko tugusobanurira, jya aho hasi utubwire. Mwakoze kubana nanjye, mugire umunsi mwiza.